Gihe ikirere cyahigaga abantu, ingabo zaratsinzwe, imihanda iraceceka, ingoma irahungabana. Kera habayeho mu Rwanda ingoma yageragezaga guhumeka, ariko byarananiranye. Hejuru y'imihanda, hejuru y'imisozi, hejuru y'abaturage, hari ikintu cyategekaga ikirere. Igisiga kinini cyane, amababa yacyo yatwikiraga izuba, amajanja yacyo yahonyoraga abantu, naho inzara yacyo imiragura amaturo, ndetse kikarya n'intumwa. Kibaga amaturo yagenewe umwami, kigasiga amagufa mu nzira. Abantu bahagarika kugenda, inzira zose ziraceceka, ziratuza, ubwoba busimbura ingoma. Umwami ararakara, yohereza ingabo. Bagenda bamanitse ingabo hejuru, amacumu acanye, ikirere kirabasubiza. Icyo kiremwa kimanuka kivuye hejuru, ntihagira n'umwe ugaruka. Umwami yohereza undi mutwe w'ingabo, nabo ntihagira n'umwe ugaruka, habe n'uwo kubara inkuru. Abantu batangira kuvuga inkuru yacyo bongorera nk'aho kibumviriza. Bukeye bwaho umugabo umwe arahaguruka, si umukuru w'ingabo, si umwana w'umwami, umugaragu usanzwe. Avuga buhoro: "Ninjye uzica umwami w'ibishwi n'ibisiga." Abantu bose baraceceka. Umwami araseka: "Intwari nyinshi zarapfuye, ndabibona ufite umuhate, ariko ntabwo ungana nk'uwabo bose." Umugabo ntiyaburanya umwami, ahubwo aramubaza ati: "Nitsinda uzampemba iki?" Umwami arasubiza buhoro: "Nzakugororera igice cy'ubwami bwanjye." Umugabo ntihubutse, yagiye kwitegura, asaba inka. Inka yarishwe, afata uruhu rwayo, afata amaraso yayo, yizingira muri urwo ruhu, asiga amaraso ku icumu no ku ruhu, ahinduka nk'urupfu. Hanyuma ajya aho hantu icyo gikoko cyacaga, araryama, araceceka, amera nk'umurambo, nk'umupfu utegereje ikirere. Igikona kiraza, cyitegereza, kiravuga ati: "Uyu mupfu wapfanye agahiri n'agahinda, ntago namurya." Inyoni nyinshi ziraza, ikirere gihinduka umukara. Umwami w'ibishwi n'ibisiga aramanuka n'ubwibone buteye ubwoba, yohereza izindi nyoni imwe kuri imwe, yanga zose, zivuga ati: "Uyu mupfu wapfanye agahiri n'agahinda, ntawamurya." Umwami w'ibishwi n'ibisiga umujinya uramwica, arazivuma ati: "Uyu mupfu namuriye ahantu hose, namuriye mu Bunyabungo, namuriye mu Bwanacyambwe, namuriye i Bwanamukari, murya buri munsi." Ibindi bisiga biravuga biti: "Twice," ariko nta muntu wegera uriya mupfu. Mu mujinya mwinshi umwami w'ibishwi n'ibisiga aramanuka, amabara afunguye, inzara, amajanja yiteguye, amajanja ashaka gukubita mu jisho. Umurambo uranyeganyega, icumu ryahuranye agatuza, igikoko kirasakuza, ibaba rimwe riragwa, kirongera kiramanuka, agikubita impiri yo mu mashanya, ikinwa kirigonda, amaguru aravunagurika. Umugabo ahaguruka ava mu ruhu. Ntiyari umupfu, yari muzima. Umwambi uraguruka, ibaba riragwa, undi mwambi, ikirere kirasakuza, igikoko kirasara, kikubita hasi. Ibishwi n'ibisiga biratatana ahantu hose, imihanda igarura ituze. Intumbi yacyo izanwa mu ngoro y'umwami, aratangara, ingoma irongera irahumeka, inka ziratangwa, aragororerwa, icyubahiro kiragaruka. Umugabo wagaragaje ko ubutwari n'ubwenge butsinda ubwoba yari Ngarama. Umwami w'ibishwi n'ibisiga wari warabujije abantu guhumeka yari Saruhara rwa Nkomokomo.